Turagarutse rero mu kiganiro cyacu, aho nyuma tumaze kuganira n'umudamu, ngira ngo benshi mudukurikiye mwamwumvishe aho agenda agaruka ku nshingano z'umugore n'iz'umugabo, ndetse akatunyuriramo no muri makeya kuri bimwe mu bibazo yagiriye mu rugo, atubwira ko umugabo yamutanye inshingano. Nubwo naganiraga n'uriya mudamu rero, ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe na Soft. Nk'uko mubizi, ni gakeya umuntu akora ari wenyine. Soft, wiriwe? Ubwirwa n'igiko niriwe, wenda naramutse. Aya masaha yagiye, niwiriwe mwa. Tubwirwa n'icyo abari kudukurikira aho bari. Ubwo reka aho tubabwire mwiriwe, abaramutse. Mwaramutse. Okay, abaramutse ubwo mwaramutse, abiriwe namwe mwiriwe. Mwirirwe, ukabona basezeye se. Soft rero aba bivanze, ngo ntabwo aba ashaka gusuhuza abo bwakeye gusa, Ngaho. abakiryamye ijoro ryiza, Unyumvire. ababyutse mwaramutse, n'abandi mwese twizere yuko mumeze neza, kuko biratugaragarira, Sofa. Sha, ikintu kibabaje ni kimwe nyine, impamvu numva ntashoboye kuramuka cyangwa kwirirwa, nawe kumva ubuhamya bw'uyu mugore tugiye kuganira nawe, numva burashaririye. Sha, nimba ari ibyo rero, sha, mwa bagabo mwe mwaragowe. Baragowe. Sorry, mwa bagore mwe mwaragowe. Oya, reka tureke kuvuga ngo abagore gusa baragowe. Burya n'abagabo nabo harimo bamwe mu bagabo, sibyo, nabo wenda abagore bagiye batera inshingano, si ubizi? Reka mu gutangira ikiganiro cyacu Hari umugore wari wabona wishyura indezo? Ako se wamugane, ahubwo se abagabo bakizishyura bo ni bangahe? Ah, ntacyo. Uwo munsi murazemera. Soft, mbabarira wivanga dosiye, icyo kiganiro kiri ukwacyo. None se? Tuzajya gushaka abagore bimwe indezo, kandi n'ababishinzwe baramaze kubyemeza, ukanabisinyira ko uzajya utanga indezo. Benshi nabonye mujya mwemera 50,000. Nanjye hazagira umugabo uza mbimuhe, narangiza afate abana bose ajya abarera. Ninjye bashaka kubwira cyangwa? Abavuga ngo uwikeka amabinga aba yarwaye. Oye, ariko se nyine kubera iki ntarabona umugore wishyuzwa indezo, kandi hari abagore batabana? Iyi mpamvu mutwishyuriza indezo ngo ni uko ngo tuba twataye urugo. Hari abagore bata ingo. Tuba twahukanye, ntabwo duta ingo. Muba mwatuzengereje tukahukana. Tuba Muba mwatuzengereje tukahukana. Imana ishimwe. Imana Ntacyo. ishimwe. Twagiye, komereza aho wari ugeze. Yego, nkomereza aho nari ngeze. Oya, aho twari tugeze nyine ni ukuvuga ngo twari turimo tuvuga ngo ubundi inshingano y'umugore ni inshingano z'umugore ni izihe mu rugo, inshingano z'umugabo ni izihe mu rugo. Njyewe nkeka ko nk'inshingano z'umugabo, kubera ko wowe uzizi, ukeka ko uzizi kuko Oya. uri igitsina gabo. Ariko inshingano z'umugabo ni ukunoza za gahunda zibera munsi ya supaneti, ibindi Ibindi biba byarangiye, ubwo ibisigaye byose biri no mu mutwe guhaha. w'umugore. Hari ikindi se? Ni ukuvuga ngo rero murabyitiranya, uri kumva? Nubwo uyu mudamu twaganiriye atabizanyemo, we yivugiye ko inshingano y'umugabo ari ugushaka amafaranga agatunga urugo, ni ukuvuga ngo agakemura bya bibazo bindi byose bikenera amafaranga biri mu rugo, sibyo? Tukongeramo n'icyo ngicyo nanone cyo munsi ya supaneti, kuko buriya iyo wamaze gukemura ibyo bibazo byose, umugore nawe aguhemba kuryama neza, ugasinzira neza, ka massage. Ijambo nari ngiye kuvuga. N'utundi tuntu tundi turenze, sibyo? Niba yanaguhaga nabi akaba yanaguha neza, sibyo ra? Yego. Hanyuma rero inshingano uyu mudamu yibagiwe ni niyo gutanga uburere mu rugo. Burya urugo rurimo umugabo rugira igitsure abana. Burya uzarebe abana ahantu hari papa na mama, ni gakeya iyo bafite amahoro, ibyo kurya byabonetse, ibintu byose byabonetse, handi umwana ashobora kwanga ishuri. Abana benshi bagiye banga ishuri niba abana ba papa babo baba barataye inshingano z'igitsure cy'umubyeyi mu rugo. Indi nshingano yagarutseho ni iz'umudamu, avuga ko umudamu mu muco wa Kinyarwanda, twese turabizi ko badutoje gukubura, koza Guca ibyombo, imyeyo. Guca imyeyo, urumva, gutekera umugabo, gukemura twa tubazo twose two mu rugo. Niba uri umubyeyi ufite abana, ukamenya ko boze, bariye, baryamye, bakoze homework n'iki. Ariko burya mu by'ukuri izo nshingano, uyu mudamu ndamushimira cyane ukuntu yatangiye neza. Yatangiye avuga ngo izo nshingano zose iyo mutazifatanije, wowe n'uwo mwashakanye, byanga byakunda ntihabura igipfa, ntihabura igipfa. Kubera iki? Rega burya gukoresha abana homework, nawe mu gihe ndi mu gikoni waza ukayikoresha. Ariko kubera ko uzi ko nyina ari kumwe nabo, niwe ugomba kwirukankana n'abana be, niwe ugomba kugira gute, niwe ugomba kugira gute, uri kumva? Ariyo mpamvu nyine hajya havuka ikibazo mu gihe umugabo yataye inshingano mu rugo, kuko umugabo yataye inshingano urugo rugasigara ari urw'umugabo, ari urw'umugore, umugore akaba umugabo mu rugo, akaba n'umugore, ibintu byinshi birazamba. Soft, urabizi ko wamugana abagabo ari mwebwe mujya mukunda gushaka amafaranga, sibyo? Iyo ushatse amafaranga ntuyazane mu rugo, uba uzi ko biri bugende gute? Ngo iyo ushatse amafaranga uri umugabo ugahembwa amafaranga agaragara n'iki, bya bibazo byo mu rugo ntubikemure, ayo mafaranga aba yagiye hehe? Ushobora gusanga nyine wayakoresheje, wayishyuye, cyangwa byagenze gute? Wayishyuye hese? Aho watse ideni. Ideni ry'iki se? Ry'ibyo kunywa. Uri kumva nyine n'ibyo uyu mudamu yavuze ati njyewe nari mfite umugabo, ikintu cya mbere twapfuye ni uko yahembwaga amafaranga menshi, yarangiza amafaranga akayajyana n'abashuti be mu kabari, inzara ikatwica kandi tuzi ko ukwezi k'umugabo kwarangiye. Urumva? Ahubwo ngenda akeka nk'akabazo kamwe nakwibariza kuri umwe muri abo bagabo, nubwo ntari kuvuga bagize ibyo bibazo cyangwa bakoze ibyo bintu, nawe ubarwa mu bagabo dufite muri iki gihugu. Iyo umugabo akoze ibyo bintu abatekereza urugo rwe, aba afite ikihe kibazo? Ntekereza ko ashobora kuba n'ubundi amarangamutima cyangwa se irari ari ryo rimuyobora. Irari gute se? Ntabwo ushobora kubona umuntu ukumva uramurarikiye, wamara kumurarikira se ukamuha ibyawe byose ukibagirwa urugo rwawe? None nimba nta rukundo muri iyi minsi rukibaho rushingiye ku kuba hari ukuntu ufite. Hanyuma no kuvuga ngo abagabo bose, ko nzi ko umugabo aremanywa irari, ko mwese muremanywa irari, mwese nimutabasha gukontorora ayo marari yanyu, ibyagatunze umuryango wawe nk'inshingano zawe ugomba kuzajya ujya kubitungisha abandi. Ariko urumva umugabo nawe ajya gushaka ubundi bufasha ahandi mu rugo rwe hari icyo yabuzemo. Ahubwo njyewe ndatekereza ni ikihe kibazo gishobora gutuma umugabo ata inshingano ze? Ni ikihe? Umugore yagize ate? Umwana yagize ate? Ese ngiye mu by'ukuri niba hari icyo nagukoreye nk'umugore, uwo mwana ugiye guta nawe wari umufiteho inshingano, we aba ari kuzira iki? Aba ari kuzira iki Soft? Ashobora kuzira iby'ababyeyi be. Ariko se Soft, nukuri ko Imana ntago ari icyo kintu bisobanuye. Njyewe nkeka yuko hari abagabo bashobora kuba ahubwo amara kuzana umugore. Hari nk'abagore b'ibifaru bazi gukora, sibyo? Yego. Wabona umugore azi gukora, wenda ashobora kwihahira umunyu, ibirayi, ibiki, hari akantu yakora abana ntibabwirirwe ntibaburare. Bya bindi watangaga ukagenda ubigabanya. Urumva? Ugasanga za nshingano zose uzisigiye umugore. Tutibagiwe ko hari n'abagabo bamara gukora ibyo ngibyo, nyuma yaho bakaza no kwivanga mu nshingano z'umugore kandi zawe bwite zarakunaniye. Hari abagabo ugasanga umugabo uzi uko umunyu ugura ubundi umenya ute, uzi uko ibirayi bigura, uzi uko mituyu nako bya bishyimbo byo kuntuza bigura, ugasanga uzi nuko urusenda rugura, ubundi uri umuntu w'umugabo koko. Nuko kotex igura y'umugore. Urumva? Ibyo bintu birakwiye. Njye sinzi ko navuga ko bidakwiye cyangwa bikwiye, ariko niba uri umugabo ukaba uzi kubihaha, sibyo? Urumva? Ahubwo uri buze no mu rugo ubiteke, kuko burya niba wiyemeje kujya kubihaha vayo unabiteke unabigabure, siko bimeze? Kuko umugabo wabizanye gutyo yivanze mu nshingano z'umugore, namara kuzivanga abuze ikintu kiri bubeho, ejo azaza no kuvuga ngo bya birayi bigiye he, wa muceri murawuhirigise murawumaze, ubaka kanya urashize. Kubera no ko wanyivangiye mu nshingano, bihahe, numara kubihaha uzunabiteke, ni wowe ubashije kubijira, ni nawe uzi ibyo waguze igihe bizamara. Siko bimeze se? Ubwo muri make abagabo turakumiriye mu bijyanye no guhaha cyangwa mu bijyanye n'inshingano z'urugo. Njyewe ngubwize ukuri, uri umugabo wanjye nkagusanga mu bintu by'ibikoni umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, ngo ukamenya no kurusenda ruguru. Nabiguharira nyine nkakubwira ati nta kibazo, ba madamu be na patro byose ndabikwihereye. Muri make ubwo nanjye nicara nka bumwe mu bana be bakajya banagira mu kanwa nk'icyana cy'ingagi. Ariko uzi kuba uri umuntu w'umugabo ukabuze ngo isukari iguraye, ko naguhaye 5 wagombaga kungarurira 200 cyangwa 1100 angahe n'igiceri cya 5, ugasanga ngahibaza umugabo ugaruza umugore we, ugasanga n'icyo giceri cya 5 kiriho. Kiriho nyine. Arabizi ko nyine wakimwibye. Aho ngaho rero ni handi tujya tuvuga ngo umugabo yinjiye mu nshingano zitarize, aribyo bya bindi twajyaga tuvuga inshuro nyinshi. Numara kunyereka yuko ufite sentiments zo guheka umwana, urabizi guheka umwana biravuna pe. Najya muguhekesha amanywa nijoro. Hari abagabo ejo bundi twaganiriye, urumva, baravuga ngo ngewe sinkitaha mu rugo kare, ngo kubera yuko bébé akivuka nakundaga kumukarabya. Urabizi nyine umwana w'imfura, papa aba yatetesheje, yakoze iki, umugore agera aho ngaho akajya amuhamagara ngo kutihuta, bébé arakarabywa nande? Uri kumva? Kubera iki? Wagaragaje ko iyo nshingano y'umubyeyi w'umugore uyibashije. Noneho nibatajya kuguhamagara bayikubaza uri kwinywera icupa, uri kumwe n'abandi bagabo, bakubwira ati ko ugiye wirukanka, ati yewe mwa bagabo mwe, ngiye koza bébé, bazahita bakubwira ngo wabaye inganzwa, kandi mu by'ukuri wivanze mu kazi katari akawe, wivanze mu nshingano. Ariko burya no kwivanga mu nshingano hagati y'abashakanye hari igihe ubundi bisanishwa no kuba hari umuco uri muri urwo rugo, cyangwa hari imico ishobora kuba itari kumvikanwaho, sibyo? Kera umukobwa yigeze kubwira nyina ati mama, babyara gute? Urumva? Ati umwana anyura mu mukondo. Ati umwana anyura mu mukondo, nibibeshya bakagukuramo ikariso, ubwo inda izahita yinjira. Uri kumva? Arangije umwana aravuga ngo sinzongera kwambara ikariso, kuko abahungu benshi dukinana batazayibona bakayinkuramo. Si byose? Uri kumva? Uwo mugabo rero, hari abagabo rwose bakunda uturimo tw'abagore kubi, tw'abagore kubi. Kubera iki? Kubera ko wenda urugero yakuze ari cyabakobwa, yakuze iwabo ari avuka mu bakobwa gusa. Uri kumva? Hahandi hari umugabo ngewe nzi ujya ubwira umugore we ngo mperuka kurya ibiryo biryoshye mba muri ghetto. Uri kumva? Kubera kwitekera. Umugore yaramubwiye ati sasa rero ngenzi ntekera abana banjye, noneho nawe nutaha uteke ibyo uri burye biri bukuryohere. Si byo se? Icyo gihe n'ubundi bizaza kurangira ari wowe ubaye umucuisinier w'aho ngaho, ari wowe utekera abana, ari wowe ugomba kubagaburira, ari wowe ugomba kugira gute. Icyo gihe ninkenera no kujya kuryama mu gitanda kugira ngo hagire gahunda y'abashakanye ba, urumva, nzagenda nanjye nk'umugabo nkubwire ati none kutabanguka ko numva mbishaka vuba vuba? Kwa kundi kera ba papa batahaga bakinjira mu nzu, kandi ubwo umumama ntabuze uturimo arimo hanze, ukumva papa aramuhamagaye, uri kumva, ngo mbe mada, ngumva nkubwire. Uri kumva? Icyo gihe rero iyo mama yinjiragayo, twabimenye dukuze yuko hari gahunda yabaga igiye ngo kabaga kagiye gukubita. Ya, akababwira ngo mujye ngo gukinira ngo ahandi, ngo mudasakuriza papa. Akabahereza ibiceri ngo mube mugiye kugura amandazi kuri botike cyangwa bombo, kandi bitari bisanzwe. Cyangwa mujye gukinira kure y'urugo mudasakuriza papa, agiye kuruhuka. Agiye kuruhuka. Ni ukuvuga ngo rero icyo gihe nanjye nimbona wivanze mu nshingano zanjye, nanjye nzahita nataka izawe, njye nkureka wiruke mu bana bawe bakorera ibyo byose, ni neza njye kugarama mu buriri nkubwire ati niko patron, umva hano nkubwire, wagize vuba ko nihuta. Niko sha. Oya, n'ubundi inshuro nyinshi iyo umugore yatangiye gukora inshingano z'umugabo, n'ubundi ubasha, sibyo? Ariko sha. Batangira kukubwira ngo waje ukarya. Ko se waje ukarya ko wayitinzeho cyane? Waje ukarya ni ikibazo? Waje ukangatwa. Urarya cyangwa ntabyo urya? Tubyirire. Uri kumva? Ariko nyine uyu mubyeyi yagarutse ku kantu kamwe k'uburyo hari abagabo bajya bata inshingano cyane cyane, noneho akiyambura ubwiyambure bwe bwose, akagenda burundu, ntazasubize amaso inyuma. Sofu aho ngaho ubundi niho hari ikibazo cyane, hahandi umugabo agenda yarangiza ntibuke ko yasize abana biga, ntibuke ko yasize abana barya, ntibuke ko yasize abana barwara bazakenera kujya kwa muganga. Inshingano zose, niba hari akantu apfuye n'umugore, agahita agenda byose akabisigira umugore. Uri kumva? Ni handi umugore azahasoringa. Niba yari n'umugore ubasha kwicara mu rugo agakaraba, akisiga amavuta gacya, azahingira abantu niba ari uwo mu cyaro, niba ari uwo mu mujyi azadandaza amagara, sibyo? Yego. Ubwo ngubwo nibirangira, abo bana bawe ari kurera se, uko wari uzi ko umuhimye, niba ari umwana w'ibandi, ubundi nawe abibande, umwana w'umujura bumujura, umwana w'indaya b'indaya, sibyo? Rwumva? Ari nayo mpamvu mbwira abagore benshi, burya niyo watandukana n'umugabo wawe, ujye wirinda kubwira abana ngo so ni imbwa, kuko niba se ari imbwa, nawe uri imbwakazi, mwabyaye akabwana. Siko bimeze se? Ni ukuvuga, urumva, ni ukuvuga ngo ikintu kimwe kiba gihari, nubwo papa yataye inshingano gutyo, mama ukemera guhasoringa, gerageza ntiwangishe abana uwo mugabo. Akosha iyi nkorora yanjye ujye uyikuramo, ubushize nayumvishe. Wikwangisha abana umugabo kubera yuko hari ibibazo mwagiranye. Nawe mugabo niba ugiye, koresha uko ushoboye kose wibuka abo wasize inyuma, sibyo? Abana bariga, basi wenda bahe minerval, unabahahira ibyo barya, nurangiza ujye wemera munavugane, munahure. Buriya niyo mpamvu bari abera baturushije ubwenge. Niyo bagize ibyo bapfa, bapanga uburyo papa azajya ahura n'abana, niba ari mama ubafite, niba ari papa ubafite, bagapanga uburyo abana bazajya bahura na nyina, sibyo? Kubera yuko icyo gihe ntago ngewe icyo napfa nawe cyose, ngewe nk'umugabo n'umugore, bigomba gukuraho ko ndaguma ndi nyina w'abana, nawe ukaguma uri se w'abana. Ni hahandi n'umugore hari igihe bishobora kumucanga, byamara kumucanga ugasanga nawe arerereye, arigendeye. Ba bana biri burangire gute? Nibo baciye ikigori cy'abandi, nibo banuye inkweto za rubanda, nibo baciye amaboko, nibo bagiye muri transit ntazi. Ni ukuvuga ngo bikarangira kubera yuko umwe mu babyeyi cyangwa ababyeyi bose hari inshingano batujuje, ugasanga igihugu cyuzuye iki? Mayibobo n'ingegera. Ari ibyo ngibyo, kubyara twabyihorera. Okay, rero ni wakoze cyane, reka tugushimire. Urakoze nawe Sofa.